mu byukuri umuntu ubukwe no bw'umuryango yego umuntu azacuza ubukwe ugashaka inkwererano ugashaka inkukwera umwana tuzu zishaka mu ikanisa tuzu zishaka mu pasteli uzishakira mu muryango ubutana yizifite we ubwawe ariko umuryango urakunganira ubashe kukuremera wa munani wo gushingira umwana wawe icyo ni kimwe ikigira kabiri nanone kandi ama invitation uyahera kubo ukenera guhamagara mu bukwe unabwira na pasteli uzashingira abantu abari uwawe cyangwa ari wenda umwana urahandi nawe ku rusengero abafite pasteli wiwe nabyo nanone uramumenyesha akaza kugasanira abana akabaha umugisha kuko ni itegeko ryabo no uburenganzira bwabo nico babereye kuba abapasteli ariko kuvuga ngo mu buryo bw'umuryango tukabona inkwererano zikanisa tukabona ikintu nakimwe ntacyo dufite cyo ni kimwe nakwibaza ngo se uyu mufomoro ubundi bwuzuza mu ikanisa kugira gute ko twebwe tuba dufite reception ikanisa ari bari hari abaye atumva ko bitagenda kuri we reception yizira mwiki umurimo wiwe yawurangije yarangije kugasanira abana yabahaye imigisha natwe twishimye twakomye amashyi turamushimiye ariko reception niyo umuryango iyo uwitegereje usanga ari itandukaniro riri kure cyane n'ibyo twagiye tubona ijambo rya mbere turi abanyamurenge ku isi hatandukanye turi muri Amerika turi mu Burayi turi iwacu murenge turi hano mu Rwanda turaha turi mu Buganda ni Burundi n'ahandi iyi Kenya sitwe bakristo bemeye Imana kurenza abandi wasanga wenda turi batoya cyangwa turi turayimenyereka twemere gutyo ariko rero aho twovuga ngo ntitube abo turi bonone cyangwa ngo ntidukurikize umuco wacu ariko abandi bakawukurikiza wenda abana banje cyangwa bawe cyangwa bundi ntibabereye hamwe hano uyu nguyu tunaniwe kumugenzereza uko bikwiriye ariko undi buri mu Rwanda wanje nimara gushikayo agenzerezwa uko bikwiriye umuryango umugenzereze nahandi nahandi nuko wumva kuko atarakajagari kameze nka bya bindi byose tuvuye kuvuga ndacyafite abana bo gushingira ndatekereza ko nta mwana nushingira ntawufomoye kandi sinumva ko nzaba muyobeje nzaba mwutunganyirije kuko nje wese barafomoye data barafomoye sokuru barafomoye kandi ibyo sibyo bitwikira ubukristo pi ahubwo icyica ubukristo kiba kiri muri twebwe twonanirwa gusa gusenga ariko gufomora atari byo nyenda muvana ndagenera abapasteri gukurikirana amagambo meza y'ikanisa bakatuyobora nk'ababyeyi bakazana tugasandirira abana ariko bakareka kutwinjirira mu buryo bw'umuco w'umuryango ngo bace umuco kandi ari bikwiriye uwo muco tuzawupfana ndetse ndagira ngo tuzawuzukana kandi niwe watwemereye ndetse wageze usanga kera niwacu abapagani benshi ugasanga bararuta abakristo bamwe benshi amuntu agenda abona ugasanga bafite umuco w'ikinyabufura w'inyangamugayo wo kwanga guhemuka wo kugira gutya ariko abakristo bano na benshi barahemuka ku mugaragaro yewe mugabo ndetse n'abayobozi bakababona bahemuka ukabibona bigatangaza tubaye ikaze mwese abadukurikirana kuri Joshua Entertainment ni muri wa mwanya mwiza w'ibiganiro mukunda muri benshi kuri uno munsi rero nk'uko muri kubibona nituye muri byinshi reka dufite dukomeza n'ikiganiro ariko reka tubanze dushimire abakunzi bacu cyangwa se abadukurikirana bahora batwereka yuko turi kumwe nabo kuri commentaire badusharingira abakora subscribe turababona bariyongera turabashimiye cyane ndetse nawe ufunguye kino kiganiro utarakora subscribe uyikore kugira ngo tuzajya duhora tubana tukugezaho ibyiza nk'ibi kuri uno munsi rero turi kumwe n'umutumirwa n'umusaza nk'uko mubibona ni umugabo umaze gukura tugiye kuba tuganira rero ndizera yuko kino kiganiro kiri bubafashe
muri bucungukiremo byinshi reka atangire atwibwira hanyuma dukomeza tunaganira tugwaye ikaze yego murakoze cyane reka mbanze bashimire mu buryo ki mwakeneye ko tuganira kandi mu biganiro mwatekereje ko tugomba kuvugana ubwo rero turabyishimiye kandi namwe nyine tubiyegereza kubana muri ibyo biganiro ubundi kandi twudushimira ubwenge bwunguka ibyo tutagiraga kera ubu birahari n'ubu nyine kera uko kwa ubwawe aho mugeze none siho twari turi kuba rero tubigezemo nabyo reka tubishimire kuko no kumenya amateka no kumenya abo turi bo byofasha abantu ubwo rero ravuze ngo mbibwire nitwa Amoni wa Cyato cya Kanyambari ndumuhiga maze rero wenda niwe wakeneye wakeneye ko turi buganire oya nagukeneye nijo gukeneye cyane nagize tuganire rero tugiye kuganiriza abantu hano bazadukurikira benshi benshi cyane mu byo rero tugiye kuba tuganira hari benshi batabizi hari benshi babyumviseho hari benshi wenda nabo bari babizi ariko tutaratangira ikiganiro ejo bundi hari umunyakenya twahuye arambwira ngo kwani ngo wazewe wote wa Congo ni ma pastors ndabona ati oya si bose none wewe wowe uri umushumba oya yesi ndiwe ndi umukirisitu umukirisitu none mugani w'uwo munyakenya ko yabonye nyine we yaritegereje asanga ngo abasaza benshi bacu nyine n'abapasiteri nabo bamenye Imana wenda cyane kuruta abo banyakenya bo bakangutse vuba ariko bo bamenye Imana kera urumva babaye abapasiteri si igitangaza nuko ari abayoboke kandi nabo arabizera Imana ariko ngira ngo no mu byo bagenderagaho kera wenda cyambere ni agakiza kuba ukijijwe ariko bagenderaga ngira ngo no ku myaka kugira ngo baguhe inshingano cyane cyane wenda ibyo bagenderaga ntibijyanye n'imyaka ariko nayo wenda yari irimo ariko cyane bajanaga n'ukuntu bizeye umuntu bamaze kumubona bakamwemera kuko byagiraga etape hari ukuntu abantu babanzaga bakaba abahuduma abandi bakaba barimo kandi akaba umuntu ukomeye umeze nka pasiteri kuri none agenda atambuka kuzageza abaye ahawe inshingano zo kuba pasiteri hari ababanze kujaribwa bakajaribiwa kugira ngo bazobone kwemererwa kuba abapasiteri nyabo urumva ni etape par etape byagiye bigenda bicaho abantu bagatorwa nyine kandi bivuye mu kwizera abantu bakavuga bati nakuriya mu by'ukuri afite umuhamagaro wo kuba umukozi w'Imana muri kino gihe ariko si abenshi ntibabikora gutyo irabareba guhagaze neza urumva rero uhereye kera imyemerere ya kera niy'ubu iratandukanye kuko kera abantu icyambere bari bamwe ubwoko bwacu bw'abanyamurenge twari bamwe abantu barakundanaga bashiraga hamwe bose kandi ndatekereza ko twagiraga amakominota ageze make twagiraga sepake metodiste serpa na kadafi ubwo rero ayandi makominote aza kuza yaje kuza ari ya ruguru ni kadesi izo nizo twari dufite iri ya ruguru ukuye na katolike sinzi niba nabivuze ariko ahandi hose ayandi yose ntayo twagiraga urumva rero abantu bari bacegeranye kandi bakivuga rumwe ndetse twabanyeho n'abanyamoko arabafurera ari ababembe n'abanyindu imyemerere y'abakeraga yari itandukanye n'iyabubu ugasangirira ku gikombe kimwe ameza yaba ari umuntu usa gute cyangwa yoba anafite n'umwingo mugabo ariko Imana ga yari yarakwiye kirazira abantu bose barasangira wenda ntibitwobe ntibabe bosangira kera nk'imfura za kera ntibogiye basangira hirya no hino ariko mu buryo bw'umunzu y'Imana bakabikora kandi bagasangira meza ku gikombe kimwe
ariko mu buryo bugiye buhinduka abantu bagenda babihindura icyo gihe rero cyubwo bumwe bwabayeho abantu basenga habanje kuza uramusho iyo uramusho yari hari abantu barakira bagira umuriro mwinshi usibye mu gihe cyacu hari n'ikindi cyabanjije ariko iyo maruba iraza abantu barasenga ndagira ngo wenda nabamwe bana bitwa amazina yuko cyangwa se abagabo bage bitwa amazina naho bahereye n'ubuzutse bwa maruba abantu basengaga kandi nabo bari bagiye gukopesha bimwe byahano iwacu by'iki gihe turimo kuko bararirimbaga cyane bakanezerwa barashamburiyaga kugaragara nuko abantu ari bamwe tawe bavugaga tawe batukaga tanduru yabaye tacabayeho gisubiranamwo kivuye mu ikanisa ibyo byose byarahabaga bagiraga n'andi masengesho bageze bafatwa n'umwuka ngo ni simba hakabaho bagukubita muri mu ikanisa ariko kibagukubise bakuzizi cyaha ni wa umwuka nyine wabaye cyangwa akaba ari nko mu mahombe yo bafata n'ibyatsi bakabiga kunkumurira hejuru uwo wari umwuka bageze ugende ukora bene ibyo ariko abantu bakaba bamwe ntiyagira uwo byose umugara usanga umuntu ararakaye cyangwa ngo habaye ayangaya akurikirwe n'uko abantu bose babakima ariko bukeye amakanisa agira ikibazo azamo uhereye wenda kigiye cya kadese hazamo ubuhanuzi buvuga ko kadese itazagera mu ijuru abantu benshi bamwe bagenda bafata ibyo abandi ariko tukiri muri bya bwabuzuke bwa mbere habayeho ubuhanuzi buvuga umuntu akagenda agasenya urugo umugore wagiye kubaka nimba yarigeze kubana n'undi mugabo we wa mbere wenda ntibabyarane n'umwana ariko akagenda akabyaririye agakecuru paka agasura akagaruka iwe umugabo adasanga y'umwana wiwe n'umwe asize umuryango wiyuriye ako kubwo kuzirikana kuba abakirisitu akemera gusiga urugo agasiga umuryango akigura wa mugabo wigeraga kumwirukana akagenda uko niko byagenze ibyo byose biba gutyo ugeze muri iki gihe cya none mu buryo biboneka nk'uko wari ubaje ngo se ngo abagabo bose cyangwa ngo abasaza bose n'abapasiteri ahubwo ndetse uwo munyakenya yarabiyobewe sinzi nimba azabona abasore akabita abasaza abasaza nibo bakeya mu bapasiteri ahubwo abasore nibo bapasiteri kuri none benshi kandi ugereranije n'iwacu usanga hari itandukaniro rinini wenda umuntu arasohoka mu ikanisa akabaremye irindi ejo rikaba ikanisa rinini kandi akababaye revera akabaye abaye apotre akababaye ndi bishop uko nuko ariko suku ukera byageze bigenda icyongeyeho ugasanga wenda yego niriye iwacu bageze baririmba icyo gihe cya kera habanje kubibyo ngibyo ngo buke haba na busoka nayo iragenda ariko biriya byose aho biza bigenda abantu bakayoboka ari benshi ariko bamwe bakazavamo bakibagirwa ariko abandi nabo bakazirikana bakubaka bakazaba abakristu nyabo uko niko byagenze abantu bazagenda iyo ubuzutse buje bukaza ari ubwo kugira bamwe abagabo abandi bakazahebura bakibagirwa bagata bakaja mu bindi uko niko bisanzwe biba maze rero urakoze cyane urubajije n'icyo yes urakoze cyane udusangije ku mateka y'ikanisa kandi turi umushumba ariko hari impamvu rero nagutangirije no mu ikanisa kuko n'ubundi byo tugiye kuba tuganira ntabwo uri umushumba wenda nubwo utabivuze ariko sinari nanabikubajije ariko kuba dukurikiye uyu ni umwe mu bagize abayobozi cyangwa se ihuriro nyine ry'abakuru b'imiryango cyangwa se b'imirara y'abanyamurenge batuye hano muri Kenya impamvu rero twatangije ku muri modu y'ikanisa kandi atari pasiteri ariko ni umukristo kandi n'umunyamurenge nuko ibyo tugiye kuba twaganiraho nyine nabyo biri bukore kandi cyangwa se bigera no ku ikanisa rya none hano muri Kenya mu minsi yashize hari ibintu bihari biha bivugwa gutyo ntabwo birasa n'ibije ku mugaragaro nyine byeruye ariko buriya ikihagi kivugwa nyine bazavuga ngo nta nduru ibwira ubusa ugasa nuko kiba gihari nyine hari ibintu tugenda twumva
ku ruhande nyine gutyo yuko ikanisa cyangwa abapasiteri ako wenda nza kubikoresha uraza kubisobanura neza kurushaho bivuga yuko ikanisa cyangwa se abapasiteri bagiye bashaka bifuza gukuraho umuco wa kinyamurenge mu bijanye no gufomora ku ruhande rw'ubukwe ikintu cya reception cyangwa se kijanye no gufomora mu muco wahozeho abapasiteri ba hano muri Kenya bifuza ko wavaho sinzi rero uburyo ico kintu cyangwa se ico gitekerezo cabajemo cyangwa se bahuriye hehe nuruhe ruhare nyine bafite mu gushiraho umuco cyangwa se mu kukuraho dore ko bana usanzeho nubundi ikindi ko ubukwa rw'umuryango nkamwe bayobozi nyine b'umuryango ibyo bintu mu byakira gute cyangwa se mwabyumvishije gute ibyo nibyo ugiye kuba wadusobanuriye ubundi cyo gitekerezo cyavuye hehe urakoze cyane ayo makuru naje ukuyumva niko numva tawe urayambwira cyangwa urayatubwira wenda tuyumva natwe nkuko na uyumva hanze ndatekereza ko ubukwe cyangwa se umuco ni kanisa biranajanirana kuko tabubaho batagira umuco kandi intekereze ko habe n'abanyamoko bose n'aba baraha bose n'abagira imico yabo ariko kandi bakagira amakanisa yabo umuco nawo nari imperiye kuri ariya makanisa ya keri wacu nta bukwe bw'abapasiteri nabumwe nigeze mbona bubaho budafomorewe uhereye iriya ruguru njye ubwanje twafomoranye n'abapasiteri benshi baba revera n'abasiritanga abo turugo tukicara tugafomora no kuba dukurikiye bamenye urumwe mu ba mu bo dufite mu bafomoze cyangwa se mu bagabo bafomora beza dufite hano muri Kenya yego jewe nyoboye umuryango w'abahiga hano muri Kenya ndafomora kandi mu muryango wacu urumva ibyo byombi ndabikora nimba aricyo warukeneye ko abantu babimenya ndabikora byombi ndi umuyobozi mfatikanije n'abandi kandi nzafomora kimwe n'abandi turi kumwe mu muryango ibyo warubaje ngo hejuru yo gufomora ababitekerezaho njyewe ngira ngo none nimba atari amakuru ari ayo bavuga ari ukuri ayo makuru numva avuga ko wenda agenda akurikiranwa n'ibituruka mu makanisa ariko njyewe ku ikanisa ryacu abayobozi banje bangize ntibabigira ikanisa ryacu turifomoreramo ikanisa ryacu turarikodesha nta kibazo kibamo barasobanutse gato yareka uranyihanganira ndangende nkubazaho so kuguca mu ijambo ariko no kugira ngo dusobanurire abantu neza nyine icyo kintu nubundi ku ibyo waruvuze kugeza kuri uno munsi hose biracyakorwa ahubwo ni amakuru nyine asa nari kuza kumva nyine yuko agiye gukuraho yego yego ayo makuru bakubwiye cyangwa se naje numvise na makuru avuga ngo abapasiteri baravuze ngo ndetse wowe uvuze kimwe uvuze hejuru y'umufomoro ariko hari byinshi bizagiye bivugwa hari abatangara ngo ihuriro ry'imirara aho duhurira hari n'abatangara ngo n'uburyo bwo gufomora bugomba kurangira n'ibindi byo ngo by'amaherene n'ibiki byose ibyo byose nibyo ntumvanye umuntu nyirabyo ariko twabyumvise babivuga iby'amaherene ubwo nuko ni imyambarire yo mu bukwe cyangwa no muri rusange sinzi imyambarire wende ishobora kuba imyambarire ariko cyane ibyo numvise badetaye ni amaherene ni ugufomora wenda no kwibaza iri huriro ry'imirara icaricyo noneho rero wewe woba ufite ukundi wumvise ariko njye uko niko numvise ariko ndibaza yuko ibyawe byizewe kurushaho kubera ko uri umwe nyine mu bayobozi b'imiryango kandi amakuru nk'ayo uyumvise ugomba nyine kuba makintu ukayakurikirana neza
uduha makuru rero warubajije ute se umufomoro bahuye gute mu byukuri umuntu ubukwe n'ubwo umuryango yego umuntu azacuza ubukwe ugashaka inkwererano ugashaka inkukwera umwana tuzu zishaka mu ikanisa tuzu zishaka mu pasteli uzishakira mu muryango ubutana yizifite we ubwawe ariko umuryango urakunganira ubashe kukuremera wa munani wo gushingira umwana wawe icyo ni kimwe ikigira kabiri nanone kandi ama invitation uyahera kubo ukenera guhamagara mu bukwe unabwira na pasteli uzashingira abantu abari uwawe cyangwa ari wenda umwana urahandi nawe ku rusengero abafite pasteli wiwe nabyo nanone uramumenyesha akaza kugasanira abantu akabaha umugisha kuko ni itegeko ryabo no burenganzira bwabo nico babereye kuba abapasteli ariko kuvuga ngo mu buryo bw'umuryango tukabona inkwererano zikanisa tukabona ikintu nakimwe ntacho dufite cyo ni kimwe nakwibaza ngo se uyu mufomoro ubundi bwuzuza mu ikanisa kugira gute ko twebwe tuba dufite reception ikanisa ari bari hari abaye atumva ko bitagenda kuri we reception yizira mwiki umurimo wiwe yarangije gushinga kugasanira abana yabahaye imigisha natwe twishimye twakomye amashyi turamushimiye ariko reception niyo umuryango ntanyigisho zibamwo ntandirimbo zibamwo habamwo ibiganiro by'umuryango nyine abantu bakaganira bagacinya kadiho ndetse bakavuga amateka bakavuga nyine amateka y'imiryango atarayikanisa atarayikanisa urumva ibyo niko bigiye bigira biratandukanye reception n'ikanisa ntaho bihuriye kandi bonyine baza kuvuga ngo ngaho bumve umuyobozi w'umuryango abahicerekezo okay iyo barangije gushingira baza bavuga barangiza ikanisa ryabo niryo bashinzwe niryo bahagarariye bakavuga bati umuyobozi w'umuryango ganaze atange gahunda gahunda y'ikanisa se gahunda y'umuryango wamara gutanga gahunda y'umuryango bose bakumva kandi bose bakaza kandi tukabishima turi umuryango ariko ikibazo rero aho kigendera kigorana n'ugutekereza ngo se aba bantu batekereza ngo uyu muco wo gufomora ngo ugomba kuvaho nsubiyeho n'inyuma gato aha muri Kenya no harura none aba pasteli batarafomora kandi sindumva aho bahagaze mu ikarisa ngo babyirege nka kurya ko kubombora abantu bageze babombora bamara bakaza mu ikarisa bakirega n'ubu baracyabombora ariko sindumva umupasiteri uhaguruka ngo nibamubabarire ngo yarafomoye kuko bivuga ko ntacyaha kandi ntahaye bifomorera mu ikanisa nta jambo narimwe urumva ni ubukwe bw'umuryango ni igikorwa cy'umuryango igihe cy'ikanisa cyegutse igihe cy'umuryango nicyo gihe gikora yes uko rero kwivanga nabyita kwivanga gutyo cyangwa se gushaka gufata izindi nshingano zitari zabo bonyine baritsinda nkuko wari ubivuze iyo barangije gahunda y'ikanisa baravuga ngo duhamagare umukuru w'umuryango cyangwa se umuyobozi unda duhe gahunda ikurikiraho ntibibo ntibayikomeza utekereza ko rero ari iyihe mpamvu ituma bashaka noneho kwivanga muri reception cyangwa se muri gahunda z'imiryango impamvu yo menya bo sinjewe kuko urumva bashaka kuba abapasteli bashaka no kuba mu muryango abameze batyo kuko iyo aza kumenya attribution yiwe yo kurikiza uburyo bw'igipasteli kiwe ariko ntakurikize uburyo bw'umuryango wateguye ibirori kuko nta ibirori yararitswe mu bandi n'umupasteri wanje nizera kandi nemera namubwiye ubukwe bw'umwana nakoye narangije nasabye amasezerano atariho narangije uwo munsi ubukwe bwabaye icyo mushimira no kugasanira abantu hanyuma tukanabana no muri reception kuko ntacyaha kirimo ntacyo niti cyaha gihari icyo warubaje utese ntekereza ko ari iki n'ibihe ntekereza ko ari ibihe kubera yuko iyo urebye ukitegereza wosanga ubunyine hano mu matorero yacu hano muri Kenya wosanga ritarasenyuka nirimo ikibazo bakabanje kwicarira ngo bagikureho kirangire nico bahaye umwanya kibona umwanya wo kuguma gusambagurika abantu bose baba nk'amazi yo mu gishanga umuntu aravuga
none keretse umukristo umukristo umwe nemera nabonye numwe numwana witwa Nkomezi w'abanyabyinshi niwe nabonye mu byukuri nimba haraga kosa yarakoze ari revera ariko sinzi nimba haraga kosa kameze gute urumva nibo bakabonye ariko baramubwira bati buhagaze arabyumva wenda simbitekereza ko cyane ariko nti yaravuze benshi yosohokanye ngo agende yubaka ikanisa kuko abandi bose bagira ariko ari gumanya abo mugabo abo mukristo agaragaza ubukristo agaragaza ubukristo n'ubuniwe ariko abandi bari niko kwambarikira to no kucambura kuko nta utori fungura none ugereranije nuko bimeze none kuri uno munsi nibyo ahubwo byakagombye gutangazwa ngo byicarirwe byigweho utese ibi bintu ni iki kibaye komeza n'imbogo yes, mu byukuri umuco wo gufomora ntuteje kibazo mu bwoko bw'abanyamurenge kibindi bibazo bihari ututagiyeho no muri byinshi bindi dufite bibazo dufite tugarutse gusa no mu byo mu makanisa nk'ibyo waruvuze byo gucika mu buri munsi bananiwe wa mugani kwicarira ibyo ngibyo barebete se ko tuho imbaraga zihazi guma kudushiraho dutandukana babyicarire ariko bagiye nyine kubya intuzo kubyo ubukwe bitavuga bitabareba abavuga yuko ari byubahiro nyine navuga bidafite ishingiro bakeneye gusa kuguma kwikururiraho ibyo wo ntiwabibona muri urwo ruhande uyo nje uko mbona no kugira ngo badusambure nkuko basambura amakanisa uko bafashe amakanisa iki gikorwa cyo kugenda bimuka bagenda hariko n'umuryango usambagurika kubera yuko iyo uwitegereje usanga ari itandukaniro riri kure cyane n'ibyo twagiye tubona ijambo rya mbere turi abanyamurenge ku isi hatandukanye turi muri Amerika turi mu Burayi turi iwacu murenge turi hano mu Rwanda turi aha turi mu Buganda ni Burundi n'ahandi iyi Kenya sitwe bakristo bemeye imana kurenza abandi wasanga wenda turi batoya cyangwa turi turayimenyereka twemere gutyo ariko rero aho twovuga ngo ntitube abo turi bonone cyangwa ngo ntidukurikize umuco wacu ariko abandi bakawukurikiza wenda abana banje cyangwa bawe cyangwa bundi ntibabereye hamwe hano uyu nguyu tunaniwe kumugenzereza uko bikwiriye ariko undi buri mu Rwanda wanje nimara gushikayo agenzereza uko bikwiriye umuryango umugenzereze nahandi nuko wumva kuko atarakajagari kameze nka bya bindi byose tuvuye kuvuga iciza rero nuko nubundi nti wenda iracyari ayo yo guhihwisa ariko yaravuzwe kandi arahari kuko bayakoreye inama byakozwe inama birumvikana bikorerwa inama wenda ahantu habiri hose ariko ngo ntibishigikiwe gusa n'abapasiteri ngo na bamwe mu batuyobora mu bayobora komunote y'abanyamurenge hano muri Kenya nabo barabishigikiye ibyo simbizi simbizi kuko ntacyo baratubwira ariko cyo twabwirwaga ni ikibazo cy'aba pasteri babajanyemo bamaze kukibajanamo boba barakemeye boba batarakemeye ntacyo twavuganye n'abacyamani cyangwa se abatuyobora mu buryo bwa siberika ntacyo turavugana urumva sinojaho ngo name mpakikisha ngo mvuge ngo cyamani yambwiye gutya ngo cyangwa nuko bimeze ngo nuko bisa byose ariko urumva barabivuze wenda kugira ngo babyicarire kabiri hashobora kuba hariho ibiganiro bako bumva bigomba kubamo ariko ntibabitugezaho twe ntitwabiganiriye ntabyo dufite urumva ko wenda byari bigoye kuzumva cyangwa se twarabivuganagaho n'ubundi n'abari babikeneye ntiyari inzira yo kugira ngo wenda babanze bace mu bayobozi bataratugeraho ngo batunanirwe urumva ubwa mbere abapasiteri bose abo dufite nko mu buryo bw'umuryango wa Buhiga n'abayoborwa nanje mu buryo bw'umuryango habo ndabayoboye nabo banyoboye mu buryo bw'umwuka igihe rero ibo mbayoboye bataranabimbwira kuza kubivuga iririya zobagora nabo urumva ko aba ari ikintu cy'igititi ica kabiri nari nkubwiye nti yarubwo banavuze ndetse ngo bibaza no kwihuriro ry'imirara aho ihuriye ngo impamvu ni iyihe ariko tuvuga hano muri Nairobi amakanisa yacu yose ari aha afite ihuriro izi
amahurira abiri hariyo bita Shalom Shalom na Evangelico nimbari ya Evangelico ayo yombi namahuriro kandi wareba bayafite wenda boturuta imyaka nkabakeye abandi nabo tunganya abandi nabo turusha imyaka kibaza ngo se abo ngabo bo niki barusa imiryango kuba pasteri no kuba ufite abakristo kandi niho witirwa umupasteri ukitwa bishop ukitwa nde ariko udafite abakristo nawe muzukuri bo busigara uri nk'umuntu kanje bo kubera yuko wenda abantu benshi badaheza onera abakristo kibazi ko natwa ari twe tuyoboye abakristo ba wenda kugira ngo baze kuzana ico kintu babanza kukinoza bagicishije mu buryo bwacu bukwiriye none ntitucumvire nk'abatureze mu buryo bundi bugaragara ariko tukacumva kigana iyo turi tukaganira nta cyabaye ariko aya makuru abahungaho kandi aragenda aragomba aravugwa ndetse bamwe tukayumva ariko tukabura uko tuyasubiza bon kubera yuko igihe arico kiza gikora tukabyita ibihe tukavuga ngo ibihe nibyo bizabimera gutyo urebe nawe mu buryo bw'amakanisa organisation y'amakanisa hari hakagombye kuba ibintu byo kuorganiza kanisa cyane mu buryo bwo kureka kureba umuryango kuko hari byinshi bitakaye bijagaraye mu buryo bw'ikanisa bakagombye guhagararira ari abayobozi ese ayo mahuriro y'ikanisa ahari agera kuri abiri adakemura ibibazo biri mu makanisa kuko ibibazo biri mu makanisa biteje akavuyo cyane nabyita kajagari hano mu baturage ba Nairobi ariko karenga kuri ayo mahuriro karenga kuri izo nshingano zayo akaje ahubwo gushaka gusenya ihuriro ry'abayoboye imiryango kandi umunyamurenge imirara cyangwa se imiryango yahozeho kandi nubundi nifasha kwegeranya ba bantu bose kuko ari ubwisa abakristo nyine babo bashumbye ese ayo sama cyakubiri baba shaka kuzana uragisubiriza hamwe nyine n'ikindi ko muri ke abanyamurenge turi ku isi yose nyine kandi gufomora cyangwa se reception twakuze reka mvuge mwebwe n'abandi babarusi mwavutse mwakuze bikorwa kuva ubukwe bwabaho bwa kinyamurenge habayeho n'umuco wo gufomora n'ukuvuga ngo umunyamurenge kuri uno munsi ari ku isi yose ese kuba bashaka gukuraho uwo muco wo gufomora cyangwa se reception muri Kenya kandi umunyamurenge ari umwe ku isi ayo sama cyakubiri baba bashaka kurema cyangwa undi mwuka nawe bashaka kurema wo kwigomeka mu banyamurenge icyo nico nakubwiye nti nukugira ngo umuryango nawe ugira kajagari nkuko amakanisa yagaraye kuri uno munsi wenda ababiteza bafitemo n'ububasha bwo guteza n'imiryango ako kajagari ijambo rya mbere nimba ari umuco bashingiyeho ibyo bakora none mu gushingira sibyo twakoraga urumva twebwe nakera mu gukwa harabakwaga batazi abagore babo bakabazana mutara nababona ariko hano ho barabonana kandi bakavugana ndetse bakemezanya bagakundana kabiri kangahe bakaba baratanye kabiri kangahe bakaba barashingiwe nabandi n'aba pasteri ibyo urumva ikintu cyakagombye gukurikiranwa sico gikurikiranwa hakavuga ikitagomba kuvugwa hakaje kuvugwa icakagombye hakarekwa kuvuga icakagombye kuvugwa abo barashingirwa nagira ngo nawe n'uguri mutoya umaze kubibona kenshi hano izo byarabaye kandi abona abakristo mu bandi barakora inshingano z'abandi bakristo ndetse bafite n'imirimo ibyo bibayeho gutyo aho kutekereza kuvuga ngo ibu bwabo ngo barashobora kuturemamo ibice simbizi nibo babizi nibo babifite kuko urumva ababitekereje kubiganira nabo ubwabo ndumva basa n'abajagaraye ku mpamvu ki iyo biza kuba bizima muri Nairobi haba hari Shalom gusa cyangwa Evangelico ariko kera ni amaparti pri kera harimo parti zibiri hariho iyo ngiyo Evangelico hari yindi Shalom uko izo zombi
simvuga ngo ntizivuga rumwe wenda zivuga rumwe ariko kugira ngo zije kuba zibiri nuko wenda hatabanje kuvuga rumwe ariko ubuzombi zirahari urumva kera na kajagari kuko ubusanzwe yari yose imwe Shalom hano ariko harimo zibiri ugiye kureba mu buryo bwacu bw'ikinyamurenge ni ibintu byo kuguma gucikagurikamo abantu bacikagurikamo wenda bakagenda bageririya ni nkayo habitude yabaye ariko byakabaye byiza na wenda mu buryo bw'ihuriro ryabo bose byo baye rimwe bigashobokanaho ico ni kimwe reka nshegure ijambo rigira kabiri mu buryo bwo gutekereza mu buryo bw'amakanisa ibyo wenda byobazwa abapasteri impamvu babitera ica kabiri uburyo bwo gufomora ntabwo ari bwo bwishikanisa kuko nubundi sibwo buza gucamwa ni kanisa none se wenda singuciye mu ijambo barashaka gukiriza kanisa mu kwinjirira mu muco cyangwa se mu gusenya umuryango wa Nyamurenge nta hari utagize uzanye ibibazo mu kanisa ahubwo nari nzi ngo umubyeyi wese w'umunyamurenge nubwo turi no mu buhunzi yakagombye kwigisha umwana umuco uko avutse uwo ari we wese akamubwira akamugisha umuco w'iwacu kuko na mateka asanzwe habe nubundi abantu barakuraga wasanze so ugasanga sogokuru waricaraga abo bakakuganirira bakakubwira amateka bakakubwira uko babayeho bakabukubwira uko babana nabandi bakakwereka inzira zose ejo utazaci yawe nzira mu buryo budakwiriye bw'umuryango ico ni cyo umuntu abereho umuzeyi kubwira abantu sasaga rero kubwira umwana ngo ntukagire ngo ta umuco ndumva kwico arico coba ikintu gihambaye kurenza naho mu makanisa ho amaherena sanzwemo imisatsi sanzwemo yabagore ibintu byose bitabagiriya ruguri wacu birahari nta kintu nakimo cyasigaye kiri hano mu makanisa y'iwacu hari ukuntu abi wacu kera umugore yo kwamba yitambara akaja mu ikanisa tanarumwe tanumwe umwe buke wogiye mu ikanisa ariko byarabaye hano barabifite no gawajaga kureba bavuga gumuco wo gufomora bikaba nka kwa kundi bagaza bavuga ngo ni bati byaha bagatamamera kandi byaha byuzuye mu bantu urumva ko ico kintu kiba kigoye kumva kagira ngo jewe wenda mu buryo bwari bwiza kwigisha abantu umuco ntibata umuco byari bizima urakoze cyane reka tugaruke kuri wowe nk'umukuru w'umuryango uyoboye umuryango w'abahiga ubwo uravusa n'uvugiye n'ubundi ndi kukubaza nk'uyoboye umwe mu bayoboye umuryango nyine tuvuye kuba pasiteri ku ruhande rwanyu icyo kintu mumaze kumva ayo makuru gutyo cyangwa se ukubyumva urumva ushobora kwemera yuko umuco wo gufomora uva mu Banyamurenge bo muri Kenya bo ndatekereza yuko njewe mu buryo bwanje reka subize ku buryo bwanje ndeke gusubiza mu buryo bwa buhiga ndacyafite abana bo gushingira ndatekereza ko nta mwana nushingira nta ufomoye kandi sinumva ko nzaba muyobeje nzaba mutunganyirije kuko njewe se barafomoye data barafomoye sogokuru barafomoye kandi ibyo sibyo bitwiciye ubukirisitu pi ahubwo icyiciye ubukirisitu kiba kiri muri twebwe twonanirwa gusa gusenga ariko gufomora atari byo nyenda muvana yes ese mu gihe abapasiteri nabo bakomeje uwo mugambi wabo wo gushaka nyine gukuraho kwinjirira ibitabareba niko navuga gutyo kuko si ikibazo cy'ikanisa reception ntaho ihungabanya ikanisa cyangwa se ubukristo bw'umuntu mu gihe batsimbaraye kuri uwo mu mugambi wabo wewe nk'umuyoboye umuryango cyangwa se wewe nyine nk'uri mu ruhande rwa bamwe mu bafomora wobwira iki abaturage banyu niko nabyita kuko namwe muri abayobozi mufite nyine aba muyoboye ndetse nabo bapasiteri barimo n'ubundi noneho rero habaye kanisa rishingiye umwana wanje icyo bashobora gutekereza bagakwa bakazana inkwano bakararika abantu
ubwo gaba ari ubukwe butandukanye n'ubwo umuryango umwana babaye wikanisa kandi ryo riba ryakoze uwo murimo no kwemera kumva ibyo bavuga ariko nsabi y'umwana nda simbizi wenda ni bana no kurogora wenda ngiye gusabira umwana wanje fashinka 10 cyangwa 8 ndakoye ndarangije tanza ama invitation ngiye abayobozi banje ko mfite ubukwe bw'umwana mpamagaye imiryango itari mikeya ya moko yose yacu abanyamurenge baze kumbera mu bukwe bw'umwana habaye hibyikira bibiri ikanisa ry'Imana baratubwirije neza ijambo ry'Imana rirarangiye bagasaniye abana bacu bigenze neza hanyuma ngo ibo basubire bamvangire ngo yaye ngo wewe ntukore uko tudashaka ibyo baba banijiriye rwose baba bashatse kunsambura gusa ariko ntibaba bahaye bantegekera babaye bansambura kuko icyo nakeneye gukorera umwana wanje mu bukwe n'umuryango nahamagaye nibyo ahubwo pasteri yumvise ko biba byamurenze akabona ko harimo ibintu bitamwinjiye yogendaga iwa akasigaga ico gitaramo cha kabiri kuko icambere bayakirangije abona ushobora kubwira njewe ushobora kubwira abantu bacu kudata umuco kuko umuco ni kintu kiranga umuntu uwariwe iyo tuzaje hose wenda bamwe ko barasigaranzira abandi bazagenda bashikiyo bashika abandi wenda nabo bazarangiriza iri bataragaruka iwacu ariko iciza nuko umwana wa ukubafite bose bakwiriye kuba baza amateka n'umuco wacu nubundi biragoye nuko abana nabo nyine bamaze guhindura wenda ama systeme yabo tugiye dusanga hano ariko icyari cyiza n'ukubona abana bumva umuco wacu bakagukurikiza urakoze cyane reka tube nk'abasoreza hano kino kiganiro nubuhe butumwa wagenera abapasteri ndagenera abapasteri gukurikirana amagambo meza y'ikanisa bakatuyobora nk'ababyeyi bakazana tugasandirira abana ariko bakareka kutwinjirira mu buryo bw'umuco w'umuryango ngo bace umuco kandi ari bikwiriye uwo muco tuzawupfana ndetse ndagira ngo tuzawuzukana kandi ni wowe watwemereye ndetse wageze usanga kera ni wacu abapagani benshi ugasanga bararuta abakristo bamwe benshi amuntu agenda bona ugasanga bafite umuco w'ikinyabufura w'inyangamugayo wo kwanga guhemuka wo kugira gutya ariko abakristo bano na benshi barahemuka ku mugaragaro we yewe mugabo ndetse n'abayobozi bakababona bahemuka ukabibona bigatangaza ariko rero nibasenga Imana kandi babwiriza abantu ubutumwa ariko kandi ubukristo ni kinege ubukristo kuriya ni individuel ni ubukristo bwawe ku giti cyawe twese duhuriye hariya mu ikanisa ari umuyobozi wanje nawe ari kwizamu y'umutima wiwe nanje ubwanje n'abana banje nabo bari kwizamu y'imitima yabo ubwo rero ubukristo Imana bamaze kwemera ntabwo ga umuco ari nk'indwara y'uburenge ngo burandukiraga bugusagufatire rikada tibugukura ku gipasteri tibugukura ku bukristo tibugukura ku mirimo yari yo yose n'umuco wacu w'abanyamurenge umuco karate umuco wacu wa kera na kare uwabayemo basogokuruza ubamo basogokuru ubamo badata buhera kuva kera iriye kugeza none ntabwo twakagombye kuta cyangwa se ngo tupfobye tuhindure ubusa kandi ngubwo tugeze za Kenya cyangwa tugeze ahandi kure ako twakagombye kuzirikana ndetse no kubabwira batarawumva bakawumva rwose hari ijambo nabonye rihindura iri iwacu twebwe bashingiraga abantu tampeta bambikanye kandi amakwe yacu ndabizi ko wenda ntacabayeho cyo gusambura wenda bo babo bakeya ariko bavugwa ariko abagiye bambikwa impeta nibo bari mu gusambura ikintu kintangaza nzani ibazamwo ahubwo cyakagombwe no kuvugwa n'ababayobozi bacu ukuntu ki umuntu azahagurutswa umurebera cyangwa umupasteri gonaza sengere rupeta urupeta siyo ndo wiba yatuzanye kandi nimba rero guca imico kubera iki imico itari yo mu ikanisa ry'iwacu iza yukinjirira muri aya makanisa yacu tugaca bimwe tugasiga ibindi uru rupeta ruza rusengerwa
ngukora uviririnze gucya ngo niko ngo nurukundo ntibari kuva aho ngaho bakazita bamara ingo bakazisambura kandi peta barazambaye ndetse baranazisengeye icyo kintu cyarantangaje ubukiza kintangaza ndandeba nkabona biradusize nibihe twagiye duhura nabyo bikaba benuko kagira ngo icyabaye ngombwa iyaba abayobozi bacu bo twumvise bakamenya ko iki kintu natubo bo kuorganize bo kigiza ukundi kuntu nkakuriya twaturaga tuvuga ngo ni basengere soda bakanga dusigaye tuyisengera twenyine nubundi titwakagombye gutora ababishopo cyangwa abapasteri ngo ni basengere soda natwe tugira amasengesho twarigishwe turaba kirisito titubona niko gusengera soda aho kugira ngo dukwaze abantu ngo kumvamvu yo gusenga natwe twosengera za soda kandi bakazinye yewe mugabo niyo batozi sengera zonkoka ariko cyane natwe tugira amasengesho twayasenga ariko ga kibaza ngo se ibi byose ko babihagurukiye zimpeta bari mu gusengera nkihuduma bagiye gukora ni bigenda gute kagira ngo njewe baba bagasaniye abantu ariko ipeta ntaho zigaragaza kudatana n'umugabo cyangwa kudatana n'umugore ntani impamvu nimwe kandi ibyo ntibyabaye iwacu nimba ari byo bagenderaho mu muco w'ikanisa ry'iwacu ibyo ntibyabayeho pe icya kabiri administration mu ikanisa uyirebye nabwo bwabo boyikanga hagenda habaho nyine ibintu andabaheza n'urugero rufatika nigeze kubona kuri YouTube mbona umwana umwe abwira umwana uri umugabo uri nkase wo muzara ngo gabanye isukari ibyo biragenda bigera kuri cyo kintu cyarambabaje kingeza kuri ko kuvuga ukuntu iki umwana mutoya mu ikanisa ririmo abayobozi ngo ariko arabwira umuntu utyo ariko bwaca kongera kagumaga agasirimba karirimba kandi yakoze iyo betiza ataraza kuyirangiza kumubyeyi wiwe uri nkase murakoze ico ni gitekerezo ni recommendation ibyo bintu administration bakagombye kwishakisha rwose igatanga amahoro mu rusengero urakoze cyane reka tugushimire n'ikindi gihe tuzakwiyambaza tuzakubone tubashe kuganira nabari badukurikiye rero murakoze kuba mwadukurikiye tubasaba gukora tera commentaire hasi ku bitekerezo byanyu kuri iki kintu tumaze kuganiraho murakoze muhorana amahoro y'Imana.